umva amahoro, umva umutuzo, Mana uri mwiza ibihe n'ibihe. Yo haleluya, uyu muririmbyi ndamukunda cyane. Shalom shalom, ndabasuje cyane bakunze babaho TV. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibishimire. Uyu muririmbyi aravuga ngo ngumva amahoro, ngumva umutuzo, umva kunesha, ngo Mana uri mwiza, uri mwiza ibihe n'ibihe. Ndashaka ko twivugira ku Mana ho gatoya. Nyemerera nkubwire kuri uyu mugabo uburyo cyari mwiza. Hahirwa ufite Kristo muri we, hahirwa abagendana n'Imana, hahirwa ababana nayo, hahirwa abatindana nayo, hahirwa abatava mu masezerano y'Imana nta mpamvu. Hagowe wowe wavuye mu masezerano y'Imana. Zaburi ndirimba si ya Dawidi, Zaburi ndirimba si ya bene Asafu, nimva mutima ayizanjye, mfite ubuhamya bwigendera. Nahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi, nkarebera mu madirishya abandi batamba. Yesu utarobanura ku butoni araza, azura ibyanjye byapfuye bibaho. Indirimbo yanjye yari Imana uzageza he, gutuma mpinduka urugero rwiza rw'uwatawe. Ngahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero, kandi mfite amasezerano atabarika wampaye. Ngo Zaburi ndirimba si ya Dawidi, Zaburi ndirimba si ya bene Asafu, nimva mutima ayizanjye, mfite ubuhamya bwigendera. Haleluya, ndumva nezerewe Imana mu mutima wanjye. Ngo nahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi, ngo ngahunga inzira nyabagendwa. Reka mbabwire, abaririmbyi Imana ibaha umugisha mwinshi kandi ijye ibakomeza ibuzuza imbaraga, ibuzuza imbaraga, kubera ko Imana yacu ni nziza. Nawe ushobora kubona aka kanya bikomeye, ukabona bikugoye, ukavuga ngo ubu buzima ndimo ntabwo buzahinduka cyangwa ntabwo nzabuvamo. Ariko reka nkubwire inshuti yanjye, reka gutinya, wicika intege, wirambirwa. Guma mu masezerano y'Imana, wiva mu masezerano y'Imana. Niba ufite nzayimana, nimba Imana uzi neza ko yavuganye nawe, ikavugana nawe, witerwa ubwoba n'ibyo uri kunyuramo, witerwa ubwoba n'ibyo ubona. Gumana n'Imana, utindane nayo. Kristo ni mwiza, ajya akora ibitangaza abantu bagatangara, ajya avuguruza imigambi y'abantu. Ngo imigambi yawe si nk'iy'abantu, imbaraga zawe si nk'izabo, ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka. Imigambi y'Imana si nk'iy'abantu twebwe, ibidashobokera twebwe abana b'abantu, ku Mana yacu birashoboka. Ufite ubwoba bw'iki? Wigira ubwoba bw'ibihe. Imana yakuremye ikakurinda, na n'uyu munsi ikaba ikikurinze. iracyagufiteho umugambi mwiza, kandi niyo waca mu muriro
ntabwo uzashya. Niyo waca mu mazi ntabwo azagutembana. Niyo warya ibyica ntabwo bizakwica. Niyo wanyura mu bikurimbura ntabwo uzarimbuka. Upfa kuba wicaranye Nzayimana, ukaba uzi neza ko uri mu mugambi wayo, ukaba uzi neza ko uri mu masezerano y'Imana. Witerwa ubwoba n'ibyo ubona. Kristo akumera umugisha, ukomere kandi ushikame. Hari Imana yiteguye kutugirira neza. Ndabakunda cyane.